Introducing Buga Darling. Dutangira agahinda kacu k'uyu munsi, abakiri hanze mukanyarukiremo. Cisheho Ububwa TV n'Ibinyoni TV. Ububwa TV. Ibintu bizajya bihabera. Yemani ibyiza dukorera. Ese kutamfasha? Waduhaye ibinyoni udushyira muri iyi si yawe. Ibinyoni TV se? Ibinyoni TV sha! Ibinyoni TV. Mudukurikira ukore subscribe, share, comment, maze ibintu bikuryohe. Aho uri hose ye dukurikirane kuri media, ubwo ni ku Mutima Media TV Entertainment, ubundi usacinge urebe natwe uturebe twese, ukore subscribe, like, share, comment, ibintu bimeze nk'ibyo yeyoyo, ibintu byose bibaribone kandi mba numva nishimye. Mujye mutureba neza, mukore subscribe. Akaryoshye ntigahora mwitamo, tuzongera dusubire akangahe. Tuzagaruka nyuma y'icyumweru. Oh yeah, tuzabashyirira hano komedesho muzakabona. Mujye musacinga muzajya mutubona. Reka mvumvishe muri iyi minsi tugiye kubakorera urufilime. Urufilime, urwo rufilime ni rwiza cyane. Yega yega yewega. Ibintu niboneye nibatahe bajye kuryama kuko turasoje. Uwo yari Vumbi Comedy Tiger Yashimini, n'ubu channel ni Umutima Media TV. Turatashye kubera ibintu ari bone. Kabisa. Muri kubona hano abasore bafite impano nyinshi zitandukanye, abasore ba Ariko hano hari umuntu yarakaye cyane akajyana yakujyana kugira ngo abantu barakaye kabisa. Ivuga ikintu cyakurakaze. Wabaye. Reka buriya ndagukunda nubwo maze nkwita akantu k'agapeti. Wakikunze. Umva sa gusa ukajya urakara. It's up to you. Reka nkwereke niba Buriya rero reka yakwanze. nkubwire, Reka Imana nkwereke izaguhana. Reka nkwereke niba yakwanze rero. Reka nkwereke nimba yakwanze. Rata yizire ndakwigishiriza gitari rata. Ndakwigishiriza gitari. Urebe ko ataraseka. Urebe ko ataraseka ngo useka. Siyasetse. Yewe gucuranga. Nyumvira na kameramani mwana. Mani yabibonye. Buriya kagira akarashusho. Buriya bakagira buriya nagushimisha ukongera ugaseka buriya kuba ko ibintu byose ni wane. Hey, buriya wowe ujya useka. Ya, twongeye kubasuhuza abakunzi bacu b'Umutima Media TV Entertainment kabisa. Tukaba tugiye hano muri studio, tukaba tugiye kuganira ku bintu bitandukanye ewana. Hano tukaba turi kumwe n'abasore batandukanye. Kaduhere kuri musore wo hirya yacu, uyu wambaye agashati k'umweru kabisa. Kiramiko. Muraho neza abakurikiye Umutima Media. Nanjye nkaba nitwa Jasmine, murakoze. Ndumva ari ibyo. Reza na Vumbi ewana. Ahahaha, ya mwiriwe neza, mwiriwe. Nanjye banyita Vumbi ye. Noneho rero mwa bantu mwe biragize, reka twumve n'uyu nguyu uko bamwita ye. Buriya tuba tugomba kwivuga twese. Akoze ko ndi kwayura. Buriya rero muraho, urangiye banyitaga urusimba, misita Mayike, Mayike. Buriya murabona hari ukuntu biba biri kugira nuko. Nuko rero nkahita mbasubiza ijambo ryanyu, ariko twe kuri studio. Ye, abantu bo muri kubona mwese imbere screen yanyu, mukaba n'abantu batandukanye cyane, harimo abahanzi, abakomediyani. Ewana, hano dufite umuhanzi, hajya se umuhanzi umwera? Ni umwe wenyine. Dufite umuhanzi umwe hano, ewana, aratwika nubwo abandi batari bataje, ariko ewana, twaba tugiye kugana ku bintu bitandukanye. Ariko Reka tuguhe ijambo, reka tuguhe ijambo. Noneho njyewe mwavuze uti abantu baraza hano muri studio ngo kwerekana impano, ngo muraza kubaha ihene, nibyo ra? Cyane rwose, ihene tugomba kuzibaka. Ewana, ihene ziba zari cyane, tuba twaziteguye. Niyo mpamvu ndimo ndumva ihene ziri kuvuga, ariko nese buriya ntako, ariko ntabwo murazitwereka, twe turagira muziduhe tugiye. Oya, turazibaha mwebwe mutashye. Ewana, ariko bitewe nuko mwatugejeje muri studio abesa, mwaryohereje abantu batandukanye, ariko mikoro iri kure cyane buriya. Oya, nta kibazo, ngenda gufatira. Ye, noneho naba njyewe nzi kuririmba, ariko kuririmba biba bigize Hari akantu nshaka kukwibariza. Kuririmba. Hari akantu nshaka kukwibariza. Nshaka kubaza muri makeya, ibintu byo kuririmba waba warabitangiye mu gihe cyashize cya no mu bwana byari bikurimo? Njyewe kuririmba nahoze mbyiyumvamo, byari ibintu byari bindimo. Ariko ntimukajye munseka. Byahoze bindimo, ari ibintu binshimisha. Niyo mpamvu usanga ngewe ibyishimo biba byandenze. Murabona ko mise nseka. Impamvu nsetse ni uko nari nishimye kubera binezero bihari. Ewane, natwe urumva tandukanye kabisa, tuba twakiye umusitari, ewana. Murabona? Wenda reka tuvuge ati ndirimbe nka ya ndirimbo yanjye mperuka gushyira hanze, nubwo ntarayikorera video, ibura iminsi mikeya, imwe nisubiyeho. Nabanyuzamo, nubwo wenda ndaba ndi kugira mukumvaho gake. Yego, ubwo birabigize. Ni Jackson. Nisubiyeho none ubu nisubiyeho, sinzi ko nzongera kukubona ukundi. Mpora numva nagusaba imbabazi z'amakosa nakoze, ariko nkagushaka nkakubura. Kuki ugenda, kuki unsiga? Wambabariye ukampuna imwanya. Naryohewe, urumva naryohewe. Ngo nisubireho nkusaba imbabazi z'amakosa nakoze. Ye, garukira, umutima wanjye warakingutse ukubura. Ye ha ye, garukira nkusubize urukundo rwawe. Yo, oh my baby, yo, ese kuki unsiga? Wagiye umbabarira ku makosa bangukorera. Eye, baby, yo, garurira ubuzima bwanjye, umutima wanjye warawupfiriye. Ko ni Nta wundi byiza. muntu nkubonamo. Bari keza. Akaririmbo nako ngako rero mpereka gushyira hanze, ngira ngo murakumva. Kararyoshye, karaboneye. Niyo mpamvu ariko Ariko buriya ubundi indirimbo zawe zica kuri channel, babwire sha. Channel yanjye irahari. Ushaka kureba indirimbo zanjye zonyine aho ziri, uragenda ugahita wandikamo Flavor Mabiti by Music Jackson, uhita uzibona. Sibyo ya channel nkoreraho, sibyo? Ye, aba ari byo cyane kabisa. Yebona, ariko tubafite abandi bantu batandukanye benshi cyane. Ye, ako wowe ko nta kintu Aho ngaho ariko. Buriya tuba tugomba kubwira abantu bose ukuntu dukora. Nubwo ndi umuhanzi, ariko ndi n'umukomediye. Eha, umva rero, aho tuje aho gato rero, ugiye kumaza tunyuze umukomediye, uburyo bwawe burabugendana. Tunyuze agakomedi gato ko mu magambo garambuye, ewana. Gatoya kameze neza. Wenda kavuge rw'ikirundi rw'ikinani y'umujama bamwita ngajya Michael. Igisimba. Igisimba. Kuko nawe ni umukomediye, nawe yababwira ukuntu. Buriya subizi, buriya nanje nzaga nkureba. Oya, ariko njyewe naragiye, sinzi ukuntu nagiye mba nguye kuri YouTube, bavuga YouTube nyine, mba nkanze subscribe ku kantu k'agacano, nkaja ndakubona. Noneho nabonye bimeze neza, biryoshe, biraryoshe nyine. Noneho Nta kibazo, nanjye kandi umukomediye, nanjye nubwo mba nabantumiye muri studio, buriya ndanabemeraga, ariko buriya umuntu yagira buriya Twabanyurizaho. Buriya urabona umunwa wanjye umeze nk'uwawe ra? Oya, biba. Reba aho Njyewe tureba. ntabwo bigize. Oya, noneho none se twagiye. Buriya reka nkubwire. Njyewe niba nkubwiye ngo wozize amasafuriya, ntabwo Awu. mba nkubwiye ngo ujye kunzanira ibigore hano, sibyo? None si ibi bigore ko nabyo biba bikenewe? Ntabwo bikenewe, ibiki ubura bimaze iki ari byo nkubwira? Kandi iki nzajya ngikubita. None se njye nakubwiye amasafuriya ugomba kujya uyogereza nawe. Njye boss, njyewe. Boss nyine, none se Uranyumvira? uri boss, ntabwo nteka ukabirya. Ako amafaranga nkura yazi. Amafaranga se none mba nayagusabye? Imborera none. Iyo tuba tubabwira rero, noneho ubwo ngubwo biba bigize. Oya, ariko ako kantu rero ngo bigize, twagiye tukabona kuri bagenzi bacu b'abakomediye tukunda kubakurikirana cyane, kubera ko ntabwo wabura gukurikirana bagenzi bawe. Baba batwigisha, kubera ko aba ari bakuru bacu, baba batwigisha. Ubwo urumva, kubera kubireba cyane, tubaga twarabimenyereye, tukajya tuvuga nkabo, byaratugiyemo mbese muri make. Ariko bajye bihangana. Ntabwo tuba tubizi. Ntabwo tuba tubizi. Tayiga se kagira. Noneho tayi, ubanguke di. Niyo mpamvu nababwiraga ye tugiye gushaka ubundi channel yitwa Ibinyoni TV. Ibinyoni TV. Niyo tuzajya Ubwo dushyiraho ni ziriya ukuvuga ngo ndirimbo. abantu bashaka ububwa bazajya bajya kuri channel yitwa Ibinyoni TV. Ubwo Ibinyoni TV rero nibyo bya bindi nakubwiraga ati tayi wagarutse. Waje. Ubundi uvuye. Ubundi uvuye kureba ko mu gikoni bimeze. Buriya mba ngiye kureba abakozi ba hano mu gikoni, ndeba ukuntu ibintu Cyangwa byifashe. wari wagiye kureba ko za hene zacu. Wagira ngo Nari wagira ngo kureba arateka da. N'igihe bari gusanga bari banazibye buriya. Rero Ntabwo uvuye gukora mu kajumba? Twebwe reka tukubwire. Twaba twabyishe, twaba twabikoze, twebwe ibihembo byacu by'ihene tugomba Hajya ngo kubitaha. mugeze hehe? Ye, nari ndi kubabwira channel nyine. Tugiye gukora channel. Yari arimo abwira ati agiye kuzakora channel yitwa Ibinyoni TV. Noneho nanjye bise ntekereza bwaba bwa njya nkora, wazahita nkora channel yitwa Ububwa TV. Ububwa TV akaba afite Ibinyoni TV, nanjye mfite Ububwa TV. Ibinyoni nyine, Ibinyoni. Ibinyoni TV. Ibinyoni TV, nanjye nkahita nkora channel yitwa Ububwa TV. Noneho buriya rero nibyo mbabwira, buriya ikintu cyose Oya, akora. Njye nibyo mba nakubwiye, ariko si simba nabikubwiye. Noneho ugasanga umuntu aragiye, ariko tayibura ntacyo wabivugaho nyine, ubu bwaba bwa Ubwa TV. Ububwa, ako kantu ushaka kantu. Ububwa TV. Ububwa TV n'Ibinyoni TV. Ndikumva rero sasa rero mugiye ko utangiye gusenga. Nibuka, nibuka ejo bundi ahantu twagiye gukorera kuwa gatanu, ibintu twari turimo. Biriya bintu rero burya ni Ibinyoni TV. Aha. Ibintu ni wane. Nanjye ivuga ku ibyo uburyo nyine ibyo bibwa nyine n'Ibinyoni TV, uburyo bya nuba ari ukubishinga cyangwa mugiye kumanza rero mucisheho Ububwa TV n'Ibinyoni TV. Ububwa TV. Ibintu bizajya bihabera. Ububwa TV. Ni ukuvuga ngo icyo ari kutubwira ni ukuba twabanza kwereka abantu izo channel izajya Ububwa TV, Ibinyoni TV. Ahubwo mwakire mikoro wawe. Ni ukuvuga ngo ninjye ugiye kubanza nkabereka Ububwa Oya, Ibinyoni. Ibinyoni TV. Reka mbanze ndebe indirimbo turabigiriraho Ibinyoni TV. Ibinyoni TV. Ibinyoni TV. Ubwo njye ngiye kubereka Ibinyoni TV. Mana, ibyiza dukorera. Ese kutamfasha? Waduhaye ibinyoni, udushyira muri iyi si yawe. Ibinyoni TV se? Ibinyoni TV sha. Ibinyoni TV. Ni ibi ngibi ngira ngo murabibona. Ni Ibinyoni TV. Noneho ubwo hasigaye Ububwa TV. Utangiye Ububwa TV. Utangiye gutumamo Ibinyoni TV noneho. Ibinyoni ni ibyawe, yemwe ikanajyana no hirya kugira ngo ibinyoni byawe bitankura. Ni ukuvuga ngo ibinyoni ni ibyawe. Ibinyoni ni ibyanjye. Noneho rero Ububwa TV, urabona ejo nanjye nigeze kujya ahantu, noneho nkajya ndabona abantu basinze, noneho kugira ngo bamenye ukuntu ibintu bimeze, bakajya baravuga ati ngo reka nikamere ngo ndebe ukuntu mba ndi kureba. Ubundi urasinda, warangiza ukikamera, ukavuga uti nzabireba ejo, ndebe ukuntu iyo nasize mba ndi kureba. Noneho njye nasanze mba ndi kureba muri za meze nk'isazi bakaranze ziri. Nyine kera twakundaga gukaranga ibimonyo, tukabishyira ku isiniye, tukajya. Noneho ubwo rero ukabona Ububwa TV, Ibibuno TV, n'Ibisogororo TV, Ibibya TV. Aho rero buriya aho ngaho niho haturuka ikintu bita Ububwa TV. Akira rwose, Ububwa TV ni ubu. Ngira ngo murabyibushye ka impano bafite. Wana ngira ngo ayi nibagiye kubabwira mubanze mukanda subscribe ku Mutima Media Entertainment. Hari igihe baba bibagiwe. Ne ubwo ni Umutima Media, Umutima Media TV Entertainment kabisa. Ariko hano hari umuntu ntabwo ari gukunda kuvuga cyane. Abameze nka cyarukweto. Wowe ugiye kutugezaho agaki? Njyewe se, buriya ukuntu ibintu bimeze, ninjiye mu bintu bya muzika. Numvaga nyine uyu mutipe ari kuvuga ngo afite ngo hari indirimbo nyine muri make ngo yakoze, urumva? Indirimbo. Ntabwo yari byashe. Ariko iyo nzara yawe sha, iyo nzara aha. Ubwo Indirimbo yitwa ngo iki? Ntabwo twayumvise. Oya, nawe ntabwo wakurikiye inkuru neza. Nyine cyasakuje. Ntabwo wakurikiye inkuru neza. Ndi kuvuga nyine ati ninjiye mu bintu by'umuziki ejo bundi, urumva? Noneho numvaga wowe hari indirimbo ufite, ariko ntabwo najya kwirarira rwose, sinahimba indirimbo, kuririmba ndabizi, ibiki n'ibiki. Urumva? Ariko nacu. Oya, iyacu Ububwa TV, Ububwa TV. Noneho reka mbabwire, urumva? Reka nkwe musubize ibyo bintu inyuma, ukuntu umuntu avuze ngo iyo ni iyanjye mutubwire. Nyine urabona ari ukuntu Ni iny'ubundi. hari ukuntu nyine njye nabwiye ubundi Ububwa TV ni iyanjye, genda uyandike. Yavuyeho. Oh, nyine urabona kera nigeze kuyijya urayimba, nigeze kugira, oya, nibwo nacu nagiye mu isoko ndayigura. Noneho maze kuyigura baranampfunyikira na cya kintuza hajya bakita igiki. Kimwe bajombagamo kiba kimeze nk'ikimane cy'imineke. Ububwa TV, ariko nubwo ni Ububwa TV, ntabwo ari ubumuntu. Ariko buriya wagira Ibinyoni TV tukareba. Ye, reka mbanze ngire ndebe mama, nako ntabwo ari mama, ndabona baragize bari kumbwira ngo ngire, ndaje. Gakeze. Turaje. Ngo gakeze da, ngo N'ubundi akunda gakeze. gukezaga. Ndaje nkiza. Buriya nyine nakubwiraga. Uretse gato. Ntemereka kurwanira. Ajya ntabwo babamo umuti, ntabwo babamo umuti hano muri iyi mikorofone, ntabwo bajya bakupa. Umuntu ntabwo ari kuza muri kamera gahuriye. Tayi. Reka nkubwire, njye ngiye kunyara buriya. Reka njye kunyara. Urabona ni ibinyoni kabisa. Urabona abantu bagende badusige muri studio. Ngo mwagiye hajye, ngo mwagiye kunya, ngo mwagiye kureba ndera. Ngo agiye kureba niyo, ngo agiye kunyara undi we. Njye buriya nakubwiye do, avuye kunyara do. Ewe, ni nabyo, ari gupfundika imishumi, nta mukandara bagira. Ariko. Kanze duhamagare undi mutumirwa. Duhamagare umutumirwa. Duhamagare umutumirwa twumve Duhamagare ibintu rwose. byifashe kabisa. Wagiharizwe ni nkeya. Alo? Alo? Alo, siri kunyumva? Ndimo kukumva cyane. Mwahamagaye. Turi kugushaka muri studio. Ndimo ndaza. Banguka kabisa. Ndaje rwose. Isogonda rimwe ubuhageze rwose ewana. Mwese mwabikera imwe mwebwe muvuye he? Njyewe se? Hari akantu ushyizemo katari rero kumbwira ngo ndi igikeri. Ariko rero uyu munyamakuru wacu nawe ntaca. Burangiye reka nkubwire, sibyo? Bura. Impaho ku ijambo babwira, urumva kera, urumva hari ukuntu umugabo nimba ari iki yakoraga ikosa, urumva. Aha, ehe. Hari ukuntu umugabo cyangwa muki yakoraga ikosa bakamuca ikintu akagitanga. Umubindi wowe. Aha, mu bindi. Ubwo rero umuntu urongera kuvuga ububwa, akavuga ububwa burenze urugero. None se ubundi katari kuzara? Ko atazi. Dore nyura hari nyura utaza kubunga ibikuta ugahirima. Ntabwo mbizi, ariko se yicara he? Ushaka ko yicara he? Nicare mugire mubangarare neza, yicara. Aricara hano se hano? Ku ruhande mwana, ntabwo baba barawarawe. Mwicaze hano. Mwicaze hano ariko. Yicare kuri ya maguru Mugize y'umunyamakuru amaguru we. yicare hano cyangwa hano. Nuko Byari bimeze gute? Byari bimeze neza buriya. Ngo urugendo ruba rwagenze ute? Urugendo rwagenze neza cyane. Ya, hano rero ni muri studio z'Umutima Media TV Entertainment, ukaba urahasesekaye, uri kuhabona ute? Ya, ndi kubona hameze neza cyane, umva. Ako harimo Ububwa TV. Akase bakwita nde? Ya, banyita nyine Dede. Dede. Banyita Dede. Buriya njyewe buriya nagiye Mumenye ku iryo zina, buriya niho yagiye mumenya. Ariko se nimukajye mutuganiramo, niba turi kuvuga mujye mudukurikira. Ntabwo mikorofone iri kugira amatwi gukora neza na mikorofone. Noneho njyewe nari nibagiwe ko hano hariho igizumati ye, noneho biragira nagiye mumenya mu tuntu tujyanye n'udufilimi tw'inyarwanda. Buriya w'abagabo. Bamwita Dede. Dede, amakuru se? Ya, ni meza. Ahubwo se yanyu? Twebwe yacu buriya biba twari turi aho. Turi aho nyine, biri aho. Ahubwo se ko wabuze? Ah, ntabwo njye nigeze mbura, ndahari. Ariko Vumbi, hari akantu wavuze, hari akantu uvuze ngo wagiye ngo umumenya ngo mu dufilime tw'inyarwanda, urumva. Nawe ni kuvuga ati yadukiniraho akantu gatoya tukumva nimba Nk'amasegonda 5. Niyo yaba ari kuvuga ngo Cyane nta ko yakinye turamuka nyuma ya turaza kubigaragaza turi ko yabikoze neza. Cyane yakina muri kumwe ati nose bimeze bite, weho wowe uba wumva bimeze nyuma amafaranga yo guhaha Nibyo rwose. Buriya mwakina mumeze nk'umugore n'umugabo. Aha. Oya, ahubwo ako kantu ntabwo kaba ari ceke. Ubundi wenda tubaye turi abasheri wenda. Ako rero ako se kabisa. Wa musitari wacu arati icara hamwe. Utajya kunyara. Ahubwo Utajya kunyara. Buriya murebye nta kuntu nahita njya kunyara. Urajya uranyara hano, ndajya nkutwaza. We buriya njyewe uri kose bamfashije burya. Yeee, buriya nagenda nkanyara nkagaruka. Oya, bazane Shantari ari ibinyara mu hano. Mwe none mwagiye no kubihuhura munyicaza impande ye biragiye. Ariko siko na akora buriya rero wa muntu yarakura umunwa. Oya, bura ikibazo buraniye burasigira ngo ariko njyewe buriya nta kibazo. Oya rata. Ariko wapi muri uko tujisha mwa baginga. Murimo gutinza, muhite mugacishaho vuba vuba byihuse, ewa. Ako ninjye uratangira. Ariko buriya Reka bafatire. Widufatira. Wibafasha. Kubera ko ari chéri wanjye, ndajya ndamufatira. Noneho barajya turatangira ngo ikira. Bite chéri? Ah, ni byiza. Amakuru? Ni meza. Ariko se ko wabuze? Ntabwo nabuze, ni ukuri ndahari. Yewe, urukumbuzi rwaragiye ruriyongera rungana nk'ifarashi. Hajya urayizi? Umva, ndayizi, ariko wowe ntabwo wandusha kugukumbura. Uzi ukuntu ngukumbura? Byasana. Ariko buriya nanjye njyaga nkuku nako njya nkukumbura, buriya nkumva naza kukureba, ariko kubera ko naje mama akankubita umuhini, nako akampa ibiryo byinshi, nako akampa ibiryo bitagize bitarimo umu, ariko se ye ampa ibiryo byinshi nyine biryoshe, nuko ntanaguye ivutu. Niyo mpamvu ntakigaruka. Oya, ahubwo uzajya uza nyine bakongere, ahubwo babikube kabiri. Erega ikibazo mitangwa ivutu nkarara, kandi iyo nkuraje ndataha nkumva ameze neza. Ye dayi. Ndabona. Ariko hari ukuntu haba hajemo akantu k'inuza, akantu ko kuva asa twavuga ko wenda nkari nk'isebanya wenda wese. Oya, ntabwo ari isebanya nyine, oya, reka mbikubwire, ntabwo ari isebanya. Buriya ikintu mba nshatse gukora mba ngira ngo baseke. Nyine urabona ngo bagwa. Nagoye agakanzu. Ehe, ah, uri ibinyoni nawe, Ibinyoni TV nyine. Bura nibyo nababwiraga. Ntabwo turagira. Bura nyine nababwiraga. Ako buriya. Ya, ubu tugiye kubacishirizaho, ewana, abantu bagiye kubasezera neza. Reka bagiye kubacizaho akantu k'akaririmbo kabisa, ka gitari, ewana, tangira kabisa aho. Ah, ariko aka karirimbo nashaka kugira ngo uriya muhanzi bita Vumbi nawe akamfashemo. Oya, nta kibazo, nta kibazo kabisa. Ngenda curanga undi utangire, ndahita nza, nta kibazo. Ntagire. Abantu mudukurikiye mwese mukore subscribe, share, comment, maze ibintu bibe uburyohe. Nawe Sheya, sheya, ah, she mukubiteho, ah, oh, Biragize. Hu yeah, amarayike hafi aho, subscribe nazo zijyeho mwese, nge mbashaka ko mubireba mugasheyaringa. Ibintu byose bibariwa ne bakubama ndi kubabona, iyo ushyizeho comment mpita nkubona neza. Kugira ngo njye mbona ko wamaye comment, jya uhita uyandika muri share, ubundi mpite mbona ko byagize. Abantu mudukurikira mukore subscribe, share, comment, maze ibintu buryohe ngaho. Ibintu byose niwaneye, ibintu ndabikunze cyane kubera ukuntu muba mudukurikiranye. Yewe mba ndi kumva ibyishimo byanenze, oh. Umufasha unigo. Biragize, iminezero ni myinshi. Unigo, babwire. Amashyiriyeho na karako bagukurikira. Babwire bakore na no kunzogera. Yo, ah, ye Vumbi, ah, kora subscribe ku Mutima Media TV, ibintu byose uzajya ubibona. Hano nzajya nkushyiriraho utuntu dusekeje. Ye Vumbi na Tayiga, Jasimini, abo bose baragusetsa. Ye, ukumva ibintu ni wane, ukumva wahita ubyina. Ye, uraseka, imbavu ukazitwara mu ntoki, uraseka amenyo yose akajya hanze, abantu bose bakajya bagenda bavuga ati: "Runaka ahora mfite ibyishimo." Ye, Vumbi, genda gusetsa, agenda ashiramo n'ijisho, ibinwa hafi aho, ibinwa hafi aho. Abantu mudukurikira, mukore subscribe, share, comment, maze ibintu bikuryohe. Aho uri hose, ye, dukurikirane kuri media, ubwo ni ku Mutima Media TV Entertainment. Ubundi usacinge urebe na uturebe twese, ukore subscribe, like, share, comment, ibintu bimeze nk'ibyo. Yeyoyo, ibintu byose bibariwane, kandi mba numva nishimye. Mujye mutureba neza, mukore subscribe. Akaryoshye ntigahora mu itama, tuzongera dusubire akangahe. Tuzagaruka nyuma y'icyumweru. Oye, tuzabashyirira hano kumenyesha muzakabona. Mujye musacinga, muzajya mutubona. Reka mwumvishe rero. Muri iyi minsi tugiye kubakorera urufilime. Urufilime. Urwo rufilime ni rwiza cyane, yega yega yewega. Ibintu nibone nibatahe bajye kuryama kuko turasoje. Uwo yari Vumbi Comedy ya Tayiga Yashimini. Ubu channel ni Umutima Media TV. Turatashye kubera ibintu ari bone. Kabisa. Ya, muri kubona hano abasore bafite impano nyinshi zitandukanye, abasore bababwira ubashaka mwabasanga kabisa. Uwa mbere ababwira uwo bita Vumbi. Aho gusa ukuntu ukajya umanika amaguru ushaka iki? Noneho yewe, ni Vumbi, ni Vumbi, ni Vumbi. Peti se waramubyara? Agapeti nzagukubita wowe. Umva, ndakwiyamye we, urumva neza? Nzagukubita. Ko nta soni ugira. Ariko buriya wabanyirizaho n'akarimba gakeya ra. Reka mbabwire mwana, noneho urumva, nimba mwabonye ukuntu twacuranze, nimba biryoshye, nawe ugize uko ubigenza ukabona biraryoshye, ikintu twabashishikariza, wadufasha nta kibazo. Banza ubabwire nomero. Buriya njyewe mbaga ndababwira, nimero zacu mwatubonaho, ni za Airtel, ni 0734 13 87 hamwe 38, 0734 13 87 38. Mwazibonye? Murakoze. Noneho buriya mana ngo turagushimye Mana, ibyiza udukorera, waduhaye ubuzima ngo tube kuri iyi si. Mana, turagushimye Mana, waduhaye ubuzima udushyira kuri iyi si yawe, uratuyobora, uraturinda ngo tuyise tuyigumemo. Baranda bakamutesha. Noneho mu Twaka icyatsi. Ye, nuko Mwana, ibyo bintu wabyize. Ha. Ubwo si dushojera. Ariko hano hari umuntu yarakaye cyane, akajya yakujyana kujya nkunda abantu barakaye kabisa. Ivuga ikintu cyakurakaze. Wabaye reka, buriya ndagukunda nubwo maze nkwita akantu k'agapeti. Wakikunze. Umva sa, gusa ukajya urakara. It's up to you. Ah. Reka nkwereke niba Buriya rero reka yakwanze. nkubwire, Reka Imana nkwereke izaguhana. Reka nkwereke niba yakwanze rero. Reka nkwereke nimba yakwanze. Rata yizire, ndakwigishiriza gitari rata. Ndakwigishiriza gitari. Urebe ko ataraseka. Urebe ko ataraseka ngo useka. Siyasetse. Yewe, kwigisha gucuranga. Nyumvira na kameramani mwaye. Hano yabibonye. Buriya kagira akarashusho uragiye mpaka uragiye nagushimisha ukongera ugaseka, buriya kuba ko bintu byose ni wane. Hey, buriya wowe ujya useka iminwa uyigeze hano rwose, buriya ibintu byose biba bimeze neza. Ha, ibyo Gamuka nkwereke, buriya buriya tuganiye twahita tuva hano twiyunze. Si byose. Buriya wowe wirakara, babwire ubundi wabaye iki? Icyo nabaye se urakiyobewe? Nanze kugira. Oya. Nawe byagenze gute? Tubwira ariko byatwanze kwigisha gitari. Sibyo. Oya, reka tubyihorere. Nese nakwise ngo uri agapeti. Ndagapeti se? Uri kubona ni peti mitsingi? Nese nyine. Hey, buriya nawe nyine ntabwo uri agapeti mitsingi, ariko uri agapeti kanjye nkunda kandi nemera. Hey, Ntabwo undi utari kubimenye. Sha, urabona ngewe, urabona iki gisaza cyose, ujya ureba ukuntu ngana, urebe nanjye ukuntu ngana. Reka buriya ngewe nubwo mba ngana gutya, mpaga ndi umusaza. Ndakubyaye ngo none uranduta. Ubyara umbyara se umwana abyara umusaza? Umva nyine kuri kudidimanga nyine. Oya, tubwize Oya, ukuntu kuri umwana abyara kudidimanga. umusaza. Kandi ibyo Umusaza se? mbavuga. Wowe uri umusaza? Cyane, imvi ziba zaraje zabaye uruyenzi, nawe uragira. Reka murabona ko waba ari kudukinura ubu bwesheni kabisa. Oya. Sibyo utayi. Nahita nkwereka njyewe da. Yaragiye gukuramo. Aha. Ntuseka, wambwiye ngo mwereke, njye namwereke, nkwereke. Nyereke iki? Imvi zabaye uruyenzi. He. Ariko ubu unareba neza yewe buriya. Bararangije mwa. Kamerama urarobye. Mubashimire kuba badukiniye agakomedi nk'aka kabisa. Buriya se wagize. Bagakoze neza cyane kabisa. Ariko buriya ngiye mba mwemera cyane, basubize ko mwemera njyewe kamerama. Nabirenze. Kamerama aratasi, uri kubona ko mwemera. Iyi, mwa. Si burabona ntagize buriya ibintu byose baribane si bigiyemo se. Buriya noneho tayiga rero nibyo mba nkubwira. Buriya tugize gutya tugahita tugenda. Uzi ko dufite gahunda zindi za hariya nyine. Cyane. Buriya tugize tugahita tugenda, twajyayo tukareba ko twataha tumeze nk'iminezero. Ah? Ugenze kamerama. Wabaye iki? Baba we, tujye reka njye kuzimya we. Data noneho tutahe inzara yawe. Twashoje, ciao ciao kabisa. Mukande subscribe ku Mutima Media TV Entertainment kabisa. Ah, ni team yacu kabisa. Wana ni studio y'Umutima Entertainment wa kwa turusa basi ya parataya. Kuzimya we. Aranyice. Aha, reka mubwire. Reka nanjye reka nyine mwa. Twabonye ihene yanyweye yasi, noneho ikajya muga mushyiramo umuziki. Noneho ntabwo nzi ikintu cyabaye. Ihene yaragiye irahirima, imaze guhirima iragumye irisomera. Abagabo mwe murabeshya, gukora ibyo bintu. Ako kamerama wagiye kuri kamera, noneho nawe amafaranga ndaza kuyakuraho, nyakuraho kamerama. Hajya nangahe? 105. 105, ukureho 1,000,000 yandi yansiye. Nta kibazo, noneho njye ikintu cyanyemeje, ihene yaraguye, iguye ifite inzoga, noneho ntiyababazwa n'uko iguye, ahubwo ibabazwa n'uko iguye ifite inzoga yayo, irangije irayiramira gutya, ubundi aho guhaguruka ahubwo irabanza irasoma irakanyinyira neza. Noneho ikintu cyansekeje, buriya njye nahise mbona ko ari inyota yari yituye hasi. Yewe, burangiye birukanye, burangiye nishimye nyine kugiye aho yewe. Erega ako kantu uvuze ni kera.